Mukomere cyane mukunzi wanyu mako kandi byo murabizi neza ko mu buzima busanzwe nkunda kuryoha nkunda kuryoherwa kwishima ariko amateka y'iwacu yatumye ntishima nkuko bisanzwe turacyakomereje kuri Noheli ariko kandi mfite ikiganiro nuko ubu buzima bwantwaye kanwaraho kamemwari gato ariko ndahamya neza ko turi buganire nimugira ikibazo tugiye kuganira gato. Okay, tugiye kuganira rero ku magambo nubundi atoroshye nkuko nabibabwiye. Ntabwo nkunda kuvuga bya bindi bibereye cyangwa bya bindi byiza kugira ngo umuntu yumve ko navuze ibintu byiza. Ndagira ngo rero tuganire umunota mike cyane kuko nubundi sinkunda ibiganiro bifasha umwanya. Ndagira ngo tuganire ku kintu kimwe. Icya mbere ni gute dushobora kumenya ko umuntu ari mu kaga. Hari igihe natwe muri opposition dutera abari mu gihugu impagarara akaba nta cyizere tubahereza nta kumva agahinda barimo ahubwo tukajya kubona tukabona umuntu ari mu yabagabo natwe kubera ibyo yavuze tugatangira kumucira imanza. Ni nk'abandi b'icyitegererezo dushobora kwigiraho kugira ngo turebe ko abo turi kubona ubu ngubu ni abantu bato. Ni bande bari bafite ukwemera guhagije gukomeye cyane kandi bakabazana imbere ya kamera kubera icyo umuntu amushyira muri torture harya torture cyangwa icyarubozo umuntu bakamwereka aho inyamaswa boroye
ayimare ingona ziri kurira uwo yarazi emuziko bore impare ningona bore inyamaswa z'ubwoko bwose bugizi bwa nabi bagafata nako uko yishwe bagakamera kuri video kakubwira ati nako uzi aho yaburi birengero uzi ko byagenze ko mwasha kuje byatwaye iki katukoreka nako ari ya video babicanye bakayizana bakagushyira hari kare uko mako bamukura ugutwi bamucumunwa izuru ari gutaka gukubita imishito mu maso ureba aya mukobwa ubugabo bakamukata ko biyemeje kumwica aho basatura umutima bagakuramo ibipande by'umubiri bagenda bajugunyira za nyamaswa bakweretse iyo video wowe nkawe kakubona atari ko muvuga ibukivuguruza turakurekura bakweretse iyo video wabigenza gute ntiwaza ukavuga ko bariya bari hanze bagushuka baguha amafaranga ndetse bakagutegeka kubeshyera n'undi muntu bashaka kugira ngo bamwirenze barangiza rero bagashyiraho umuntu tukamubona imbere ya kamera urugero Kizito Kizito yaraje imbere ya kamera kubera ko twari dusanzwe tumuzi tuzi neza imyitwarire n'ukwemera kwa Kizito ntabyo twemeye ariko bamwe baravuga ati ntureba hari n'abatazi kureba bigeze kunyandikira barambwira ngo Kizito ngo impamvu nuko ngo umushinga ngo yagira ibibazo na Bamporiki ngo bapfa amafaranga siko Kizito yarateye ati Kizito biri yavuga n'ibyo yigira yaranje kwicisha abana benshi b'abahutu siko bimeze igitabo cya Kizito twaragisomye twarakibonye yavuze byinshi atigeze avuga watumuve reka tujye kuri Sankara Sankara kakanya muzi ko amagambo yavugaga birenze ibyo nako yavugaga cyangwa ni ibyo nako Sankara yarafashwe kuri ka kagambane mbabwira ka opposition cyangwa ku burangare bwa opposition Sankara yatabaza nta butabazi yabonye baramugura baramushimuta baramutwara Sankara ibyo avuga wemera ko ari Sankara cyangwa nibyo yakorewe mwaramubonye ubwo bamuzamaga banwambitse rinete ntituzi amaso niba yararebaga ntituzi icyo arubozo yakorewe ariko Sankara kakanya tuzi Sankara original ngo nimbe na Sankara imbere ya kamera ya torture nimbe ni benshi umuntu wahagaze bwuma ni idamange bose ntabwo ameze nka idamange hari benshi cyane hari abavandimwe twari tugiye kubipfa ubwo Karasira yari mu y'abagabo bamuzana uriya mugabo n'ubundi bita Mubaraka muramwibuka ngo Karasira yewe ngo ari wacu mwirwanire ngo ibiki n'ibiki nahita amenya ko Karasira ari mu y'abagabo abantu bamwe ati Karasira yasaze no Karasira imyemerere ntabwo ari umuntu wo kugondozwa aho kwanga bamwoba akahubwo twumve ko umuntu ari mu y'abagabo tugatangira kumucira urubanza iyi ni defo y'uko twebwe ubwacu tuba tugize iriya leta ko ari leta ikurikije amategeko kwitanga koze biriya ahubwo ugasanga twebwe turi kwirebaho abirebaho ni babandi banako bari kwirira inyama n'uburobe hano nta kibazo bafite ukumva ko umuntu uri hariya muri uriya muriyo yakagombye kuvuga nkawe nyamara namuraga imbere ya kamera mugatangira kuvuga amagambo muyacamo muratinya kubwira umwicanyi ko ari umwicanyi makuzamvugira ibi ku mutware muzamvugira ibi kwa padiri muzamvugira ibi ku ikamba muzamvugira ibi ku nkingi muzamvugira ibi buno buswa bw'intambara turwana aho kugira ngo dutabare abacu bari mu kaga twumva ko ibyo bavuze batabyivugishije ahubwo tukagwa muri uwo mutego nanjye nayiguyemo ntabwo ari mwebwe mbwira mwenyine ariko naje gutekereza nsanga si byo kakanya
Shwa kufata njira senje wa mako, njima wa mako, papo wa mako, bavandimwa wa mako, njira kumza wa mako. Baka baza nabatini mufuga kuri ya rigi sazi. Mufuga kwa wana naniye. Mufuga kwa rigi vichi ni vichi. Uriwa za kwa haru munu nomwe. Muzima. Ufite ubwenge. Ushobora kuvuga ibyo bintu. Tujye dutandukanya inkuru z'imbere ya kamera n'igisuti tumenye n'igihugu gifite ubwigenge. Mu Rwanda rero nubwo yaba ari nyoko yagutuka, nubwo yaba ari se yagutuka. Twarabibonye. Kuri Ingabire Victoire. Nana hakoreye ikosa. Jena namusabye imbabazi. Ubwo Ingabire Victoire niwe muntu bagombaga gufata kugira ngo agamburize Diamond. Kuba bamaze kubona ko umuntu ushobora kuvuguriza ibyo bintu twiyumvamo ni Ingabire, ariko Ingabire si igicucu. Yarabwiye mesaje umunsi wa mbere ngo atera abandi bapfuye. Bakizito barivuze, Ingabire yarabivuze kera. Bimushyira mu kaga bamushakira abashinja b'inyama. Ahubwo twumva ko umuntu nta kintu yakora akaducira amarenga. Ariko twebwe tukanga tuti eh tumva ibyo yavuze n'ibyo yavuze. Niyo mpamvu mbabwira ngo twubake igihugu cy'abanyarwanda, tumenye gutabara uri mu kaga, tumenye gutabara umuntu ufite ibibazo, tumenye gutabara umuntu ufite ibibazo. Natangije indirimbo y'amakongo umugabo mbwa aseka imbeye, turaseka imbeye. Abo nasetse rero bose mbambabariye kuko iriya leta ngiye ninjiye mu bundi buzima mpita ndeba ahantu bari, mpita mbona ahantu bari. Ahubwo tukwikuriye abanzi benshi nuwa wundi wakanyakanyaga ntabakiduhaye icyizere, akavuga ati namwe murirengagiza ko ntabwo muzi aho turi uko hameze. Kintu cyo kibazo dufite kubera ko dushaka amashyaka yacu niyo mazima, niyo avuga ibyiza, niyo ameze. No, muri he? Murabivugira he? Kiganiro bakoreje nabashyiriyeho intwari zo kubahwa abanyepolitike nyabo baciye mu bizami. Abo bantu barabihonje, barabizi, barabizi. Undi muntu dushobora kureba ese mutabazi, mutabazi n'umupasiteri ushaka kugira abayoboke kandi akagira n'ibintu, ariko se mbere y'igisuti cya kamera bataragutegeka ibyo avuga, mutabazi yavugaga ibiki? Ese muri esipuri ya mutabazi hari harimo ko asingiza ingoma? Twibuke amagambo ya mbere yabanje kuvuga, ibaze bagutumyeho kabarebe na munyuza, ubazi amateka yawe bakaba kuzamira. Wewe urinde na Yezu yaravuze ati iki gikombe cy'indenge amaze kurambara shetani ngo ari gukoma amashyi, atari ko uko ushaka ntibibe uko uko ushaka ntibuko nshaka. Ibi bintu turabyirengagiza kenshi cyane. Icyizere kizavaye bitavuze ko hatari abandi nabo babikora ubugira nkana kabone na Rucagu. Na Rucagu buriya ngo ni karyangoma, ndahamya neza ko atemeranya n'umutima we. Ariko buriya nuba n'umuntu w'umugabo agenda akoma amashyi inzira yose, abonye isaza agakoma amashyi, ndi itambutse agakoma amashyi, bariya bantu ni abo kubohozwa, bariya bantu ni abo ari guciraho urubanza. Umugabo nka Damian twamwogeho uburimiro nawe, ese uriya mugabo koko ibyo avuga n'ibyo yavuze? Gufata ministre w'intebe cyangwa premier ministre ukamufata ukamujyana hariya muri ariya mabagiro, warangiza ukamubwira ko umubabariye kandi azi ko hari abagamo, azaza avuga ibiki? Ikibazo rero tureke gukomeza tureba bariya bantu bari kurengana, bariya bose ni imbohe z'imiyoborere mibi. Simpamya neza ko hari umunyarwanda n'umwe ushobora gucirwaho iteka kubera ibyo akoreshwa.
wewe mutego twaguyemo hari ababigira bigira nkana mvuga ngo barikora kubushake hari amotsi uri ari mu Faransa nge nago nabandi hano ubwo baranumye naba nkana deje muri Canada wabuze ati nge natume gukora hari ababigira babishaka nka Tom Ndahiro niwe mutima we nibwo bwenge bwe kuko afite ibyo ahishira ariko umuntu wafashwe bunyago twirinde twirinde tubanze turebe hari undi muntu uribaza ko musaza wa madame Sylvia uribaza ko ntabwo mwumvise ubwo uko atajya kujya ari buvuge wako mutarututse ndababaza ko mutarututse buya bari mu yabangabo iki kintu rero tukigeho tubanze twambara umubare w'abandi bantu tubanze turebe ese bari abantu koko bimeze bite aho babango twige strategy zo gutabara abanyarwanda turirwa turavuga ati eh biki uriya wapi wahagushira wavuga byiza bimeze bite icyo nyimutseho ku ya kabiri mu kiganiro nzabakora rerejo nzabereka uburyo ki kudafatanya kwacu byatumye n'abashaka kudufasha babuze uwo bafasha uyarava hakava tujya mfite ishyaka irimiri nyabona mumfashe yahava ajya mu gitondo akavuga kamwe mese wari umunyarwanda ni none se uriya ko yahavuye mwaba muziranye ya nturiya nahubwo aba muri iriya shyaka uriya abafasha rakabata abanyarwanda ntabwo bazi icyo bashaka niba uyashaka impinduka kubera icyo atiyunga n'uriya uyaraza undi akaza hirya yaje akaza ndabwiza ukuri ko nanabanga niriwe n'abanyarwanda bamwe bagiriwe ubuntu bwo kuba muri ibyo bihugu aho ibyemezo bifatirwa hafi n'u Rwanda ati nanjye bisigaye bimpera isoni ni abanyarwanda bazi icyo bashaka gute uyu rwe afite umutwe w'ingabo yakaba afite umutwe w'ingabo akaba afite ishyaka uyakaba afite irindi basangiye igihugu ariko ntibumvikane umwe akaza asenya undi kandi bose baje gufata ubufasha baje gusaba ubufasha narayibabwiye mu mugendo ndicaye tubaye urw'amenyo kubera gushaka ngo abarye uba mukuru nijye ngomba kubiyobora ntabiyoboye n'ibishoboka nicyo kintu rero kitwishe nicyo kintu gitumye dukomeza twizenguruka bantu byati kunababwiye uyajya gusa ubufasha igera mwanditse bakibyiga hakaza undi akaza musenya abanyarwanda ni bangahe ibihugu by'u Rwanda ni bingahe abantu ko badashobora gushyira hamwe ubwo rero icyo kiganiro ndi kugikora nzabaha ingero z'ibi bintu kubera ko biteye isoni mwibuka umugani w'umusaza n'abahungu be umusaza yafashe udukoni tudatara duhambiranya ahamagara abanyabigando nk'abajenerali dufite abadogiteri dufite abanyapolitike dufite muze muvunize inkoni byararananiye umusaza rukukuri arababwira ati nimuze hano murebe afata twa dukoni araduhambura avuna kamwe mwebwe nta n'ubavunye ni mwebwe mwivunagura ntimushobora kuba ikintu kimwe ngo mwubake ikintu gikomeye ikibabaje ni uko abahagaze muri bintu bose niba abasaza ba ya mateka boze anuka nkabankangurira urubyiruko niba uzi ko ufite imyaka 25 ukaba utaratangira gutekereza kuri ibi ngibi n'ubundi warapfuye nawe ntabwo uzaza kubivuga cyangwa kubikora umaze gusaza nka mako nanjye ndi kuva mu nzira ntibyumvikane ukuntu umuntu nka Kabarore usazanye ibyaha ari ubwira urubyiruko rugatega amatwi yagiye ni marehemu wari musi marehemu ikintu ari gukora ni kwanga mu nsunikira iminsi ntibyumvikane ukuntu urubyiruko bakubwira ngo bariya abahutu ni babi bariya abakiga ni babi bariya abanyenduga ni babi
mujyu gukingana kuriye igihe ukitanuziye komine nibaze icyo kintu nibuze kuvuta imyaka 25 ukaba udashobora kuba nibaze muri mu gihugu nawe kwisha maneno byararangiye nibuze kuri urubyiruko ukabuzi neza kufite akazi hakaba hari abantu b'abahanga biganye kukurusha bagashobora guhanga akazi bivanye n'akarere cyangwa amateka yahise cyangwa amasura nk'ay'umuntu makuru rw'umuvugana akaba afite ubushobozi ariko kubera ubwoko bw'akarere ke akaba adashobora guhanga akazi ukaba ubona iruhande rwawe nta kazi bafungwa bicwa buri munsi wo kumva ko ibintu ari amahoro nawe uri musumahere warapfuye abantu bandi bahaguruke ngaseka bidamaraniye bona ko ibintu ari sawa ko nta kibazo ababo nta kindi twabavugaho ubwo rero ejo mu kiganiro kizakurikira nuko niteguye neza kuganira kuri iki kintu kugira ngo turebe icyakorwa murakoze simbatindiye abo naba nateye ababyita gute n'uburoho bw'inyama n'uburobe mwihangane uzabikenera azampamagare nzamwohereza hano muri Amerika pose yabitwara rwose mugire bihe byiza mwirinde kandi twige gushungura musubire mu mahugiro y'abantu bose yabivuguruje ku gisuti tumenye ngo kubera iki byabaye ni benshi cyane ntabwo nabarondora Madamu wa Shaka Jiribere muzi ibyo yakorewe ariko arabura nemera ibyaha ibyo byose rero ni ikitwereka ko abantu bari gukorerwa iyicarubozo murakoze mugire amahoro y'Imana mbifurije iminsi mikuru myiza kandi mushishoza mucana ku maso mbifurije umwaka mushya muhire tuzatangira muri icyo cyumweru gitaha yari umukunzi wanyu Mako murakoze bye